Of course, turi ku isi guys, ba witonze. Mama ni isoko y'ubuzima bwacu, niwe shingiro ry'inzozi zacu n'icyizere cy'ejo hazaza. Nta muntu n'umwe ushobora gusobanura neza urugero rw'urukundo atanga, kuko rukomeza no mu bihe bigoye cyane. Hari igihe twibagirwa agaciro k'abamama, ariko ukuri ni uko mama ari inkingi idasenyuka, niwe utwigisha gukomera, kwihangana ndetse no gukomeza n'iyo ibintu byaba bigoranye cyane. Yaduhaye ubuzima, ariko anatwigisha uburyo twabaho. Mama ntiyitaye ku byo abura, ahubwo yitaye ku byo dukeneye. Uyu munsi ibyishimo bye byinshi biva mu kutubona twishimye, dufite amahoro kandi tugera ku ntego zacu. Ni ukuri mama, ibyo wakoze si ibintu bisanzwe, ahubwo ni ubutwari bukomeye. Fata amasegonda make umfashe dushimire abamama. Mama, uri imbaraga tudashobora gusobanura, uri umutima udukomeza mu gihe ducitse intege. Nta wundi muntu wigeze dukunda nkawe, kandi nta n'uzabikora kukurusha. Uyu munsi reka nkwibutse ko uri intwari, ko uri umugisha nagize, kandi mu by'ukuri isi ntishobora gusimbura urukundo waduhaye. Ndagukunda mama, kandi nzahora nkushimira iteka ryose. Turi ku isi hamwe nanjye BOT mu kuri kose vibes. Ba witonze, turi ku isi guys. Wajyaga ubona abantu batandukanye bakunyuraho basa neza bikagucanga, ukabona bambaye imyenda yanditseho amazina yabo cyangwa ikigo bakorera, ukagira ngo ntabwo bikorerwa mu Rwanda. Igisubizo kuri ibyo byose ni uko iyi serivisi yo kwandika ku myenda tuyitanga mu buryo bworoheye buri umwe wese ushaka kutugana. Namwe mufite famille mubarizwamo ariko mwifuza kugaragara neza, mwambaye t-shirt zisa ndetse zanditseho amazina mwifuza, turahabaye kugira ngo ibyo byose tubibakorere neza. Si ibyo gusa kandi, kuko twandika ku byapa bitandukanye, haba ibinini ndetse n'ibitoya biri mu rugero, tukabikora muri design yose waba wifuza. Urashaka kuzahora mu ntekerezo z'umuntu mukundana, ariko nturamugurira agatisheti ngo uze tukwandikire amagambo meza y'urukundo? Mwese murasabwa kutugana, tukabaha serivisi inoze ku giciro gito cyane ugereranije na cya kindi mwateganyaga. Uri mu karere ka Huye bihita bikorohera cyane, dukorera hano neza santere ya Tumba. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0734957645. Nkwibutsa ko televiziyo ya mbere ukwiye gukurikirana unyuze kuri YouTube, kuri Facebook ndetse na TikTok hose yitwa Turi ku Isi TV.